Uyu munsi tugatuje gukora ku ndirimbo ya Juno Kizigenza yitwa Nasomira. Ibindi tushaka kutumaza kureba ino ndirimbo. I want to tell you.
umwanya uhagije nawe yifitiye igicaniro nino umuntu ufite nayo ndi kubabwira se nino umuntu wazanye bemisimbe yamalaye uburyo nyine ni na kiga ngo namwigisha uburyo nyine bazajya bamukontrolora ntabwo ari ubukontrolora uburyo ubwe amwigisha uburyo bakunda n'uburyo ubwe ya yamunezeza nganzwa amaformule ndanyendera ngo kugira ngo nyine umuhe umurongo yifuza kugira ngo bazabashe guhuza wese kujya atamwa ku murongo umukobwa nawe bazajya bagendera nyine urumba wuge bamaze kugira ubundi ujya kuvuga ikintu ubwe umurongo w'ubwe ngenderwaho ari uko uropoze ko niyo kuvuga ati uri ku isaidi ibintu bibyo niba abonye anywa itaba kamwe cyose ubwe atanze wa murongo wo kuvuga ati umukobwa agomba kugenda ubuse bamuhaye umurongo wo kugenderaho azawugenderaho itaba rireke ibintu byose akeneye urukundo akeneye n'uburyo ntiyamucurikingamo kugira ngo hari naho agera akaririmba ati nimba uzatekereza ibyo twereye ari nshyashya cyangwa ahinduka ukanegereza nyine nibwo dushobora kuba twakuzanye hari yambwa ati ugomba umenye imyitwarire yanjye ukamenya uwo ndi we ukamenya nimba kuko wabyihanganye make icyamusaba nyine kwakunda umuntu nyine umwanya kwiyakira nyine uko inyakira ukundi nimba wanyakira ukundi cyangwa nyine wanyakira ukundi tegereza rero uzarinde mpaka mpinduka urebye na loke yayo muza viyu y'inyuma aho bakoresheje n'ishusho y'ubwayo urabona ntago ari ya shusho igaragaza nuza karite yawe ku ka mwanya urabona uburyo igaragaramo itandukanye n'andi mavideo yose yarasanzwe nta kuntu wagira direkita mwiza nka Harusi nurangiza ngo ugire ishusho na melodi ye ni nziza nawe ngewe ikintu nakunze ni uko ntago noneho bakabijemo byanyu byo kugenda bambara ubusa cyane kandi noneho n'uburyo yanditse nubwo bashyizemo ya afurika noneho ibintu by'iyi make up nabonaga bigize uku nguku nk'abari koko batewe make up n'aba make up artist babiri kandi ikindi bari mu kazi urumva ni amakreativite bari kugenda bazana mu muziki nyarwanda kuko none se niba atari kreativite ni gute utaba kreativite uburyo asigaye bisiga amaverine y'abagabo muzagera ubwo mukazamwambara n'amajipo muri videwo none se abaziramu ntibambara amakanzu nyine ni umuco ndetse ko ari umuco nyine bizagerayo nabyo y'umuco mujye muvuga ngo noneho turambara utujipo tugufi urabona ko niyo cyane ubwo hantu abagabo bambaye nyine utujipo abagore bambaye amapantaro ubundi biterwa n'umuco w'igihugu ariko iyi ndirimbo ubundi twe tuzi yuko umwari agomba kwambara yikwije
ijipo ndende cyangwa ikanzu ndende iri munsi ya nabari basigaye ngo amabari ikibyo byari bya kera ubu wazuzanira ngo ibihe birahinduka eh gusa tugiye mu rusengero cyangwa nago byahinduka ngo bigire aho ariko mutimbi yambara ikanzu mana oya nubwo ubugugu ko nguko wowe turakumenyere nago umukobwa wamwemeye eh wamwemeye oya kumenyere oya ari mu niko kuba kumenya ari byo umuntu avanga cyane sinakemera ariko arasegure umwe wenda kanwere nakusha kuba nguno umuntu ngo ngari twareka ngo nayashobye kintu iki wenda icyo kintu naga yahura nacyo ahubwo abantu ushobora kuba ko umuntu iki kintu gishobora akabasha kuba yakikwikontrolamo nose tumwe wenda reka ngo wowe ugire cyangwa se mvuge ngo muri uno buryo ushobora kufata umuntu ukamushira ahantu wenda tuvuge hari ubutunzi ariko ahantu umushize hari ubutunzi hakaba ari namurinzi uhawe nari umuntu ukontrola uwo muntu ukaza sanga muri bwa butunzi rano umuntu amukontrolaga nari umuntu wabashaka kuzanga menye ngo ise nti cyavuyemo bivuze gute ari kwa muntu ngo mbashizaho naje kintu hakura uwo muntu no shaka kwata umuntu koko ni nyangamugayo ari ku muntu wamwita nyangamugayo kabanga ikintu nabo yagishobora adahora nacyo gute wenda no umukobwa uvuga nta nubwira nakwemera oya no mukobwa uvuga bitonese wenda no mukobwa uvuga kindibo no oya uko wabuze kose to biterwa n'ireka abakobwa we ndi kuvuga ngo ariko umushobora kuvuga ngo umuntu acunzwe na kamera hari imbwa hari abasekirite ariko ngo ninyangamugayo gutse kandi hari ibintu bishobora gutuma adakora ibyo gusa bamaze umbwiye kandi rero nawe bamaze umbwiye yavuze ati sibyo urwego umuntu w'ubwe abagezeho niba abatipe ngo batangiye kwisiga no za viande bazajya no kurwa rwego bambara iki no kwambara ijipo kwambara yabo mucirize ntago byaba ne ndoze ubwire buriya niyo umustari usuko Diamond yigeze kwambara agastafano ku hano kugakoma agakoma hano kugakoma kugaguru batamufite izinduru Bwanga tirekareke byo bintu kuko nabo tubishaka kubera yuko hari urubyuko rwinshi rugukurikirana kandi rugukunda rushobora guhita rutangira kwandukana ibyo bintu tubibona ku mastire umuntu na stire ye umupira ye uciye hano kaboko kamwe ijagwa n'abandi bantu bonyine nacyo azahita azajambaye yisize amapeni Ora gakora ye. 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 Ora like lol modo wenyine ku gitiki kamime asa nkaho nubwo wenda bwa bushobozi butagenekereza ko kubyo ubwa afite gusa ajyageza ko ni gukora ibyenda gusa nk'ibyo sibyo gusa nkanje jeje mucereza mangwa nabona tatandukanye biye kunuza nako myitwe n'imyemerere ya uru uyu muhungu nubwo wenda sinzi niyo ndirimbo ye ya mbere umuntu wamwandikiye neza ni ibintu by'inspira n'ikindi cya kabiri harimo ubutumwa bwiza kuko nibyo byiza iyo umuntu ubwije ukuri nibwo umubare mu bushuka abyemere cyangwa se nimba yumva atabishobora igendere aho kugira ngo mujye mucengana umubeshye gutya no gutya nibyo nyine ndiko nta kuntu wabuze ukorana na ba Bruce Melody uri muri rap imwe none urangiza ngo ubure kwandika neza ari nyamwe n'ijya gusohoka barayifata umwanya kugira ngo bayiteho nyine ibiteguye fresh ibiteguye bityo rero ntabwo ibyo nyine byakagombye kuba bigoranye kuri we kuko ahantu ari ahantu araratekanye iyo ari mu mbaraga nyine cyangwa se ari ahantu I can't move on.
wakora, subscribe, share, like and comment.